Uwo umwite Elon Musk, umukire wa mbere ku isi. Uwo nguwo umwite Donald Trump, perezida wa Amerika. Nanjye unyite Menya Bisi ugutegurira. Muri ino video ntabwo tugiye kureba ku mateka ya Menya cyangwa ku mateka ya Elon Musk cyangwa amateka ya Donald Trump, ahubwo tugiye kuvuga ku bwiza nyaburanga cyangwa imijyi myiza muri Amerika, top 10 American city. Muri ino video uraza gusobanukirwa byinshi utaruzi, ubone video ikwereka ukuntu Amerika iteye n'ibintu biberamo, ibikorwa remezo cyangwa ibindi, n'abakire cyangwa abasitari batuye muri Amerika. Ntabwo tugiye kuvuga kuri Elon Musk utunze miliyari, ahubwo tugiye kuvuga ku mijyi myiza 10 muri Amerika. Tudatinze, reka tuze tuzamuka n'imijyi yacu 10 nk'uko twayiteguye, top 10 American city. Tujye duhera ku mujyi wa mbere ukurindi muri Amerika yose. Amerika nini cyane, ni nini, itunze n'abaturage benshi, habamo abaturage benshi cyane utashobora kuvuga, nubwo ari ibintu by'agatwiko kubavuga wabavuga. Reka duhere ku mujyi wa mbere ukurindi, bawita New York. New York ituyemo abaturage basaga 8,258,000, irengaho abantu 35. Urumva ko ari abantu benshi, mu gihe mu Rwanda twebwe tuhaba turi miliyoni 13 igihugu cyose, kandi ho ni umujyi, ntabwo ari igihugu. Twazamuka mwereka na videwo n'amafoto yawo. Ladies and gentlemen, welcome to New York City. Experience the dynamic energy, iconic skyline, and vibrant streets. This is New York City. Tudatinze, reka nkubwira akantu k'ingenzi kandi utaruzi. Wari ubizi ko harimo jardin nini cyane ingana n'igihugu cyitwa Monaco? Harimo State Park, jardin ijyamo abantu 10,000, kuko harimo intebe zisaga 10,000. Reka nkubwire n'utundi tuntu tw'ingenzi. Buriya ngo Rocky ni naho azaterera ivi, ngo nawe uzahaterera ivi nubishaka, kuko ni igihugu cyiza wasura. Reka nkwereke State Park ukuntu imeze. Reka tuzamuke n'umujyi wa kabiri. Nugumya kumva ndi kuvuga ngo ni igihugu cyiza wasura, ntugire ngo ndi kuvuga uwo mujyi. Ni igihugu wasura kandi kirimo uwo mujyi mwiza ndi kukwereka. Reka tuzamuke n'umujyi wa kabiri. Umujyi wacu bawita Los Angeles. Umujyi wacu wa kabiri ukaba utuwe n'abaturage basaga 3,884,000, akaba ari wo mujyi wa kabiri muri Amerika. Urumva ukuntu New York iwurusha guturwamo n'abantu benshi. Ni abantu benshi, ariko New York iza ku mwanya wa mbere guturwa ku bantu benshi, kandi abantu benshi nibo bazana ibikorwa remezo byinshi. Reka nkureke ubanze urebe amashusho yacu twaguteguriye. Mu gihe dukomeje tureba amafoto yacu n'amavidewo yacu twateguye, nakusobanurira akantu kamwe nkakwibutsa n'akandi kantu. Hari uruganda rwa sinema, filimi mukunze kubona mu Rwanda. Rocky arazisobanura n'abandi basobanuzi, abantu benshi cyane barazisobanura. Urwo ruganda rwa sinema barwita Hollywood.